harimo munyangire mu buryo runaka bitewe nibyo babaga bamuhagarikiye mu byukuri ku ngoma zagiye zibanziriza ADPR hari abayobozi bagiye bagirana ibibazo n'uyu mushumba kubera ukuri avuga ibintu byinshi bitandukanye ndetse abakristo babonye ingoma ya Reverend Isaie igiyeho bitewe n'impinduka ndetse n'amatwara nyine bari bafite baravuga tuko byagenda kose Pastor Zigincuti Michel noneho yaba nawe agiye kuvuga noneho atafite abo bahanganye cyangwa bamurwanya umuntu akibaza ese iyi ngoma ya Isaie nayo mu gihe cyatambutse ngira ngo haciye nk'amezi niba tari hagati y'amezi 10 ndetse n'amezi 8 hari ikiganiro twigeze tugirana na Pastor Zigincuti Michel mu gihe yari mu ntambara n'ubundi zo guhagarikwa icyo gihe tumubaza byinshi ibyatekereza ku iherezo rya nitoro rya ADPR ibibazo bahoramo buri gihe kuhagarikwa kwa buri munsi abantu benshi ndetse bari batangiye kuvuga yuko Pastor Zigincuti Michel agiye gusohoka muri ADPR yagashinga irye torero abantu benshi babivuzeho ibintu bitandukanye icyo gihe rero Iyobokamana TV twaramwegereye turaganira muranyemerera ikiganiro twagiranye nongere nkigarure kuko kiraza gisubiza byinshi mu mugenda mwibaza uko mugenda mubona izi nkuru Pastor Michel yahagaritswe Pastor Michel biragenda gute Pastor Michel niki kigiye gukurikira imyaka maze Devi imyaka maze muri itorero sibyo naragize muri umwana w'umusore 79 imyaka iba 40 n'inga ku ngubwo ni numwe sibyo yego kuriva mu bu sindari kirindamo ngonzo banje gushaka amaturo ku bantu rayewe cyakabiri sindari kiricyubahiro buri cyubahiro cyose umuntu yishakiye kibari ntuza plastique ntacyo kiba kimaze ikimana yampaye yampereye mu murimo kiranyuze yego n'ubundi sinsuzugurwa sinsuzugurwa wena satani barabigerageza ntabwo nsuzugurwa oya rwabe na gasa ntambara yose irangira hari abantu bayibara bayihagazemo kuva itangira isize ari bazima bazaba ariyo nkuru muri make ntibahitanwe nayo ikindi ntibamugajwe nayo uraba mubahe wowe mwene data uraba mubahe uri mubahe ndamutsenje nkurikiyemo data ariko simvuge gutyo ngugire ngo niwe mvuze kuko so wenda arisazimo harushaho kurizamo akurikiye umva nkurashe harushaho kurizamo akurikiyemo se koko harushaho kurizamo aje kurishakamo umugeni umukobwa harushaho kurizamo ise ari umushumba yamwemereyemo umurimo Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa ko nimumenyere ko tugira gutya tukabakorera inkuru zigeze zitandukanye reka tubanze tubasuhuze rero aho muherereye hose abari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi mu bihugu bitandukanye yaba ibyo ku mugabane wa Afurika hafi na kure ndetse no mu bindi bihugu cyangwa no ku yindi migabane ku mugabane w'Iburayi muri America muri Canada muri Australia ndetse no muri Asia mwese turavuze ngo Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu wowe ureba kino kiganiro ukaba ubabaye ukuye kongera ibihe byo gusenga no kwizera ko Imana yatabaye abandi nawe izagutabara naho wowe wishimye nyine komeza kwishima ariko ujyana na Yesu gutabara abandi bantu bababaye kuko yavuze ko abajyana nawe aribo bajya bagabana ku mugisha w'Imana inkuru rero irimo ira trendinga cyangwa iri kuvugwa cyane ni ihagarikwa rya pasteli Zigirinshuti Michel wamaze guhagarikwa n'itorero rya ADPR ngo rimuziza amwe mu magambo yavuze ubwo mu gihe cya mu minsi itambutse ngira ngo ni nk'ibyumweru bitatu bishize yari mabwiriza mu gitaramo yari yatumiwemo muri ADPR inyarugenge hariya mu mujyi ku cyicaro cy'ururembo rw'umujyi wa Kigali yarimo rero abwiriza aza gukoresha urugero avuga ku
by'intambara y'abacengezi maze bituma bamuhagarika nyine nk'uko iyo nkuru wayibona ku gihe.com igihe.com cyayivuye muziki kirayandika irahari twa ntabwo turi buze kugaruka cyane muri detaye nyinshi ahubwo icyo tugarukaho no kugira ngo dusubize abantu benshi bakomeje kugenda batubaza iyobokamana bimeze gute ko umuntu atubwiye kuri iriya nkuru inkuru yo n'impamo nyine Pastor Michel yarahagaritswe ngira ngo hashize nk'ibyumweru bibiri abonye urwandiko rw'uko ahagaze nubwo we nyirubwite aya makuru ntacyo ayatangazaho ndetse na ADPR ntacyo yigeze iyatangazaho ariko twebwe mu bucukumbuzi bw'itangazamakuru ibyo n'ukuri Pastor Zigirinshuti Michel ari arahagaritse nyine mu gihe cy'amezi atatu atemerewe kubwiriza ijambo ry'Imana mu rusengero ahariho hose atemerewe kwitabira nyine ibikorwa by'ivugabutumwa birimo kubwiriza ijambo ry'Imana yaba no kuri YouTube cyangwa kuri social media ayo mezi atatu agomba kuyamara ari inyuma y'itorero abantu benshi rero bakunda kwibaza cyangwa unagiye kuri commentaires zagiye zitangwa kuri iyi nkuru abantu benshi baravuga bati ese ibintu yavuze kuwumva mu byukuri ari ibintu bisanzwe kuwumva umuntu yakumva nta kintu bitwaye no kubera iki ADPR yaba yamuhagaritse tse haba hari ibindi bibazo wenda afitanye n'itorero dore ko numwe mu bashumba bagiye barangwa no kugira no guhagarikwa n'itorero rimwe na rimwe abantu babisesengura bagasanga harimo munyangire mu buryo runaka bitewe nibyo babaga bamuhagarikiye mu byukuri ku ngoma zagiye zibanziriza ADPR hari abayobozi bagiye bagirana ibibazo n'uyu mushumba kubera ukuri avuga ibintu byinshi bitandukanye ndetse abakristo babonye ingoma ya Reverend Isaie igiyeho bitewe n'impinduka ndetse n'amatwara nyine bari bafite baravuga tuko byagenda kose Pastor Zigirinshuti Michel noneho yaba nawe agiye kuvuga noneho atafite abo bahanganye cyangwa bamurwanya umuntu akibaza ese iyi ingoma ya Isaie nayo igiye guhangana na Pastor Zigirinshuti Michel ese ko kiri kosa yararikoze riragaragara kwebwe ntabwo turi abacamanza ngo tuze kuvuga ko ingoma yaje guhangana na Michel cyangwa icyo bamujije wenda kidafatika ariko kandi nta nubwo turi abantu beza abandi ku buryo twavuga yuko nta kindi cyaba kibyihisha inyuma icyo tuba dukora twebwe ni inkuru abantu rero benshi bakomeje gushaka kuvugisha Pastor Zigirinshuti Michel natwe twanabigerageje ariko ntibyandukundira cyokoze mu gihe cyatambutse ngira ngo haciye nk'amezi niba tari hagati y'amezi 10 ndetse n'amezi 8 hari ikiganiro twigeze tugirana na Pastor Zigirinshuti Michel mu gihe yari mu ntambara n'ubundi zo guhagarikwa icyo gihe tumubaza byinshi ibyo atekereza ku iherezo rye n'itorero rya ADPR ibibazo bahoramo buri gihe guhagarikwa kwa buri munsi ukabona harimo agahimano n'ibindi mu buryo butandukanye abantu benshi ndetse bari batangiye kuvuga yuko Pastor Zigirinshuti Michel agiye gusohoka muri ADPR yagashinga irye torero abantu benshi babivuzeho ibintu bitandukanye icyo gihe rero Kamana TV twaramwegereye turaganira muranyemerera ikiganiro twagiranye nongere nkigarure kuko kiraza gisubiza byinshi mu mugenda mwibaza uko mugenda mubona izi nkuru Pastor Michel yahagaritswe Pastor Michel biragenda gute Pastor Michel niki kigiye gukurikira byose arabigusubiza muri kino kiganiro yaganiriye na Iyobokamana TV mu bihe byatambutse kuko ntabwo ari cyavuba kuko muri iyi minsi ho ntabwo ari gukorana n'itangaza makuru nkuko kondisiyo nyine yahawe we nabamuhagaritse ziri abantu ni mukibona ntimugire ngo ni cyo ngo ubunona ni kigaro twakoranye icyo gihe cyokoze bimwe mu byo yasubiza nubundi ni bisa bijya gusa nibi bihe ahagazemo nubundi ariko twebwe kuko ni kiganiro cyacu nubundi turongera tugikoreshe kugira ngo ibintu byose bigende neza kurikira rero ntucikwe Imana ikomeze kubagirira neza reka rero dutangire tumusuhuza Pastor muraho neza murahonze cyane twishimiye cyane ko hikaza kwibuka Imana TV koze cyane Imana ba umugisha murakomeye se turakomeye Imana ishimwe urimo Imana uragenda Imana turashishije Imana ishimwe muratangira mwibwira abantu bari kudukurikira kugira ngo bamenye ngo ninde tugiye kuganira munabasuhuza aho baherereye hirya no hino mu ntara ya Majyepfo n'Amajyaruguru mu Burengerazuba n'Iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali duhafite abakunzi benshi no muri diaspora kandi tuhafite abantu benshi ndetse namwe babakurikira mwese mu bose mubadusuhurize ubundi mubibwire nitwa Pastor Michel Zigirinshuti ugwenda ndibwira abatari bambo abatari basanzwe banzi bambonye ubwa mbere ariko no bari banzi ndi umugabo natuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya
aho biti batsinda niho ntuye yego nubatse urugo muri 1988 23 z'ukwa karindwi umufungo je n'afite anniversaire y'imyaka 32 wow joyeux anniversaire yego ndumva rivivi ariko ubundi pastor wenda muvuze kuri anniversaire buri ubundi anniversaire ni rihe somo yagombye gusigira umuntu ari umuntu yigeza twigisha tugaye ati nyamara ati mukora anniversaire mukishima atari ko nyamara yakwa muri gushira ati anniversaire kuri nyirayo ari kivuze yes no kubo yitumemo cyangwa bayireba ubwa mbere kwinyayo namashimwe yego namashimwe buriya mu cyukuri hari insinzi birimo ikomeye yego ishaka iby'umwaka umwe n'ishaka iby'itanu mu yo mvuko nagize iriya bita ya niba ari bronze niba bita bayita bayita jubilé d'or je pense ko bayita imyaka 50 nagize iki gihe ntabwo yibuka ubuzima yaciyemo yego iyo amavuko rero itandukana gato n'ingi y'ugushaka kuko iyo amavuko ibiku uba wibukanye n'ubuzima iyo wavukiye bishobotse wamenya uko mama yagutwise bikiyongera ku mateka kuko hariho ijambo nasomye mu gikorwa muri Zaburi cyangwa Megani cyangwa chapitre aho umwanditsi yavuze ngo mwana wanjye menya icyo so akwigisha ngo niba ngombwa ubaze na nyoko kwibutse yego donc iyo ugenda umenya amateka yawe yewe n'aya mbere y'ukubaho wowe byubaka ishimwe ry'Imana muri wowe ubwo ndavuga kubakijijwe kubadakijijwe wenda batazi no gushima Imana badagacira Imana yakoze nibura bibereka ko hari izindi mbaraga surnaturelle yes zabakoreye ibyo cyo ni cyambere ishimwe none icya kabiri biguhesha kwizera ko n'imbere uzahatambuka kuko urumva ugenda wibuka amasheke yego n'ama success yego ukugenda wibuka aho watsinze naho watsinzwe niko none uvuga uti ibyo byose watambutse watambukije ahandi n'imbere azaba hazimuye muri make ni nk'uko nyine muri sitware bavuze ko sitware igizwe n'ibice bitatu igizwe na le passé le présent et le futur yego ibyo bikora bitatu kandi umuntu wese umukuru mu gihe cye mu myaka umuntu wese afite ababifite niko bimeze yes bakunzi bacu mukurikira neza ikiganiro tujye kugerana na pasteur Michel ni ikiganiro cyiza cyane pastor mu minsi yashize ntabwo bigaruramo ntabwo mbigarukaho hari inkuru nyine zimaze iminsi zikorwa abantu ubwo ndavuga mu comment abantu bakavuga bati itorero ry'Imana ati ryarapfuye itorero ryari rya kera ati ubu ngubu ati reka ntari kiriho satani yararisuye yararigendereye ibintu byinshi cyane njyewe bintera intimba ku mutima ndavuga ngo ariko abantu bari bakwiye gusobanukirwa ko itorero ry'Imana ntekereza ko ryubatse ku rutare ku buryo nta muntu wavuga ngo ryarapfuye ubwo nituvuga itorero reka tuvuge wenda itorero cyangwa ryese ni itorero ariko ndavuga ADPR ku uyu mwanya kubera ko niyo yahari habayemo ibibazo n'ubundi nk'uko bisanzwe biba ndetse n'ahandi bikahaba ariko se buriya kuba mu itorero haba ikibazo ubundi biba bivuze ngo itorero ryapfuye itorero ry'Imana ubundi ntiriba rihagaze ntiryubatse ku rutare ndashaka ko tuganira ku icyo kintu wenda mukaje cyo musangiza akazi cyane rwose Imana rw'umugisha Imana rero imfashe atagira wenda umuntu unyumva nk'umuntu yego ushaka kugira uwonsesereza niko bimeze cyangwa kugira uwomeretsa ngamije ko ubugingo bwakira niko bimeze ngamije ko abantu bakomeza kujya mu ijuru wari uhuye n'inkumi akayitambuka ubusitakiri zibaho yego ariko umuntu akayitambuka akajya mu ijuru yego bwa mbere nsobanure succès itorero yego cyo bita eglise mu gifaransa kandi ijambo eglise riva ku kigiriki cyo bita ecclesia yes ecclesia ni ijambo riba n'amagambo abiri nk'uko tuzi bene aya magambo nyine acagaguritse
arc-en-ciel portefeuille garde-robe bene magamba chaka gutse n'ibice murazi kwa bako yego aba ecclesia harimo ek na lesia yes ek bisobanurwa être choisi selected yego gutoranwa uga ugashimwa karubanurwa muri benshi yego Donc lesia ugashirwa a part ahantu ku ruhande yego ugutoye muri benshi akagushira ahantu ku ruhande akaba hagushiriye impamvu runaka yo mu nyunguzi ubwo kandi yo definition undi wayisobanura ukundi yabayibeshye kuko umuntu no gutoranwa mu bandi bantu akavanwa mu bandi agashyirwa ukwe ariko ari mu gihano yego binumvise ubu turi mu minsi ya kato yes ten ntabwo ari byo rero byo ni ibintu bikorwa nagatoranwa mu bandi agashyirwa ukwe ahantu mu nyungu z'umurobanu yari ahantu yego murindi jambo nditugirwa no kwitora noneho ry'igihugu iri toro mwumvinye yitora igihugu mu gihugu yego ubiri ni jambo rigarutse rigarutse ubu umuntu akwiye gushimira leta ko ibirigaruye ubundi iri jambo itorero kuva kera kera mbe mu gihe cy'abami yego itorero ryabaga rigizwe n'abantu barobanuwe mu bandi abyumva yego les élus mu gifaransa barobanuwe mu bandi none bakazanwa reka mvuge ngo bagahabwa bagashyirwa ahantu ngo bigishwe ibintu by'igihugu yego swati umuco swati imihamirizo swati imbyino babyumvise turabyumva nabo ngabo nibura nabo bazamanuke bagende bagira icyo bamarira abandi umunsi umwe bazabe bazaba dispatching ahantu ku buryo bagende bafasha abandi nicyo turi gisobanura ku buryo mu myaka ya kera niryo ryari ishuri ry'igihugu umuntu utaragiye mu itorero niwe wagira umwe w'amushinga adatse nimwe bakuriye bo tugarutse no ku mvugo iri teologike itorero ryo nuntu ry'Imana ry'Imana mwo kagira Imana mu byo kandi itorero ry'Imana byo riri ukubiri yego riri ukubiri Imana imfasha abantu bayumva kandi usobanukirwa itorero kugeza uyu munsi riri ukubiri njyewe dayeri sindi bunaheri kuri iri ngiri ryacu muvuga rya nyuma ya Kristo yego ndahera hirya hirya mbere ya Kristo yewe sindi buravugira na DPR yego adepende ibara nta ndi matoro n'amadini yandi yego birumvikana uzi ko muri ino minsi iyo mvugo ikunda gukoreshwa ngo amatoro n'amadini ariko ubundi umva kutarwa ubwo ugiye kukimbaza kandi nkivuze iriya mvugo amatoro nibyo ndakubwira nyine ahantu bituruka mu gihe ubwo ndi mu murongo neza yego donc habaho ibyo bita eglise invisible dushyize mu kinyarwanda ubwo ni itorero ritaboneka ritagaragara yego hakaba na eglise visible iryo ni itorero rigaragara riboneka iryo riboneka visible niryo wumva rigira icyicaro rikagira urusengero kiliziya rikagira icyicaro ahantu runaka urabyumva neza rikagira umushumba runaka yego mukuru umwungirije inzego zose iryo ni visible urubwo rifite umushumba n'abamwungirije n'abaryo bose bayobora rikagira icyicaro urabyumvise ndetse ndagira n'izina ako sinari nkavuze yego izina yego nibyo ubwo ngo irivutse ryose mu isi hano rikaba ryagize ibyo bintu bitatu ubwo deja ryabaye visible ariko muri iryo ngiryo riri visible muri ayo ngayo ari visible ariyo ADEPR ariyo angelikani ariyo EPR ariyo adventiste ariyo katolike
abo bose ndimo kukubwira barimo les invisibles. Yes, itabataga itoro itagaragara. Okay. Ariyo mpamvu utabyumva gutyo nakazi ke ntabwo ndahanga ngo nyimpaka cyangwa mpanga ni umuntu kumyumvire ye. Aho hose ni ku Imana na Yesu umucunguzi yaduhaye. Yego. Bashobora kuhavana umugeni. Yes, birumvikana. N'importe où, n'importe quand, wabyumvise? Yes. Igihe cyose n'ahari hose. Aho hantu Imana yakura umugeni. Yego. Kandi mu nzira ishatse. Si ngombwa ngo umugeni wa Kristo aboneke nigishije. Beka da. Si ngombwa ngo Kristo abone umugeni nigishije. Hejwe. Si ngombwa ngo Kristo abone umugeni nayoboye. Ucumbye. Yego. Hejwe. Kubeshya ko umugeni wa Kristo azava umuntu ucumbye. No kwibeshya cyane gukomeye. Yego. Twese abayobozi, twese abashumba, twese dushumbye, dushumbiye nyirinka. Yego. Ubyumva? Noneho rero iri invisible na visible kutabimenya gutuma tugira ngo umugeni arahanaha. Yego. Twebwe ubwacu tukamurukariza. Ariko mu by'ukuri sibyo. Ntabwo ari byo. Iryo ryo ritagaragara. Niryo ritangirika. Yego. Iryo ritagaragara, ritaboneka. Niryo utamenya amakimbirane n'intambara icyo yaritwaye. Amakimbirane, intambara, ubukene, izamuka ry'ibiciro, guhindagurika kw'amabwiriza, ibyo byose ntacyo bitwara uyu. Yego. Ntacyo bitwara iri. Yego. Kubera ko iri ngiri ryo, haleluya. Amen, amen. Ryo ntiriboneka. Iri ndaritindaho cyane nshuti yanjye abanize amatwi banyu neza. Iri mpamvu ritindaho nuko nk'ubu ngubu iyo hari ikibazo cy'insengero no kudaterana, iri ryo riba riterana buri gihe. Imana ishimwe. Iri ngiri ritagaragara riba riterana. Iyo hari umushumba wahawe imitasiyo yimuwe cyangwa yazanywe, iri ngiri rihura na wa wundi waryo. Kandi si ukuvuga ko ritayoborwa na wa wundi nanone waje kuyobora, ahubwo ikibazo uyu uriyoboye akwiye ntibimworoheye kumenya muriboneka, ntibimworoheye kumenyamwo iritaboneka. Yego. Iki kintu kugira ngo cyumvikane n'ubona gisubiramo. Nagisubiramo nta kibazo. Wowe Joweli umushumba. Yego. Wabyumvise? Yego. Fidel uriya umushumba. Runaka umushumba w'itora runaka ashumbye ayoboye. Bimworohera kubona iryo toro ryo kuko ari visible. Ariko muri rya rya invisible ritaboneka ntibimworoheye kumenya itoro ririmo n'umubare waryo. Bivuga ngo muri registre z'itorero ni umubare ababatijwe, ni byiza. Ni umubare abadiakoni, ni umubare w'abakwiye guhabwa inshingano y'ubukuru bw'itorero pastori, ni umubare urubyiruko mufite urwize n'urutarize, ni umubare abashobora guhagararira komite z'imishinga n'iterambere mu itorero. Ni umubare byose, byose ni byiza ku itorero riboneka, ariko iritaboneka ryo ntimuri muri bimenye rizwi na nyiraryo, kuko nta liste warikorera. Yes. Ubwo muri registre ntabwo wabimenye. Yego. Rero urutonde rw'abadiakoni twimbitse twongere mu basanzwe ntiwamenya bari muri invisible. Yego. Yego. Rero urutonde rw'abo tugiye guha inshingano z'ubukuru bw'itorero n'abamwarimu ntiwamenya bari muri invisible. Ntabwo wamenya. Yego. Ariko akantu gato Yesu yatanze nakavuga ngo muzabamenyera ku mbuto zawe. Yego. Imbuto. Buriya Yesu avuga muri Yohana 15 guhera ku murongo wa mbere, yaje kugera ahantu ngo aravuga ngo simwe mwanturanije ni jyewe wabaturanije, mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi izo mbuto zigumeho. Haleluya. Zigumeho. Amen. Zigumeho. Zigumeho. Noneho aho mparenge
ngere ku mateka yaryo mperiye kera mbere ya Yesu. Buriya urumva navuze ko amatorero abiri visible. Yego. Ariko nanone ni nabiri according time. According periods. Yego. Buriya mbere ya Yesu haba yitorero ryitwa iryo mu butayu. Wabyumvise? Iryo torero ryo mu butayu ni ririya Mose yashumbye. Akariyobora agasimburwa nande na Yosua. Yosua agasimburwa n'abacamanza, urumva bariya ba Elihudi kuzamuka, ba Gideyoni, ba Yefuta, ba Samusoni kuzamuka gusoza kuri Eli. Ya periodi y'ubucamanza burya yayobowe n'abacamanza 13. Noneho nyuma yaho haba abami n'abahanuzi barabizi cyangwa se abantu barabizi. Iryo torero ryo mu butayu ngerageje kwegeranya bimwe mu byo bahuye nabyo. Juste njye muri rya jambo rivuga ngo itorero eske rirapfa kweri, rirapfa rigarangira? Nonese iri ryo mu butayu ntibyahuye n'ibibazo? Reka duhere mu nzira bahagurutse muri Egiputa. Yego. Sibyo? Yego. Bahagurutse muri Egiputa, hari ikibazo cya mbere cyabayeho cyabayeho cyo gutinda ku musozi kwa Aroni. Atinze ku musozi pardon kwa Mose. Mose atinze ku musozi kuri Sinayi, Aroni arabayobya. Ikibazo cyabaye kiriya gihe cya Aroni ni ikibazo ugereranyije ni cya kino gihe. Wabyumvise? Buri hari habaye ikibazo gikomeye gikomeye ku buryo itorero iyo bayo ripfa bari kurangirira hariya kabisa. Nyine ni ripfa nyine bari bereye maso. Icyo gihe urabizi ko Aroni yaratangiye aravuga ngo ariko ngo noneho wa muntu wera wanyu Mose wa muntu wera wanyu sinzi icyo yabaye. Ubundi iyo ni ndarangaje mbi idakwiriye kuvugwa n'umuyobozi. Mose wa muntu wera wanyu yabaye iki? Nawe ugaragize ikibazo ngo cy'ukuntu yatinze ku musozi. Mu by'ukuri kwibaza ngo yatinzeyo ya umuntu yagombye kwibaza ngo ubunsi yagomba kumara igihe kingana iki? Ubundi umuntu uvuga ngo yatinze n'uwo wari uzi igihe ari bumareyo. Nta tayimutebo nta ngengabihe ivuga igihe Mose yagomba kumara ku musozi. Yego. Ku byo bongo yatinze. None niko se yakoze amaze kubona kuvuga kubereka ko yatinze, uzi icyo yakoze? Yarabagushije arababwira ngo none rero ngo reka mbaremere Imana yo kubajya imbere. Uwo munsi yaka umuntu wese ikintu cy'icyuma yari yambaye, wambaye isaha nk'iya shene, wambaye ibikomo byose ibyo byose. Yego. Arabivangavanga birimo mwiki ikimasa gikiri imbere yabo erigara celebra arongo Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Ibintu byababaje Uwiteka abwira Mose ati manuka abantu bawe biyanduje. Araza icyo kimasa Mose kimenera imbere yabo aragisya nk'uko Imana yamubwiye. Murabyumva? Atobifu yacyo arayibanywesha. Uzi ko ijambo rivuga ngo abanyoye iyo fu bose nta winjiye muri Kanani? Izo weri n'abaduteze amatwi bose n'abadukurikiye kwibuka Imana TV, iyo usoma icyo kintu uribaza ngo hasigaye bande? Ubu umuntu akubajije cyangwa akabaza inshuti zacu duteze amatwi akavuga ngo akabaza ngo ninde wamenye icyo gihe basigaye? Wanibaza ngo ubundi subwo abasigaye bo maye icyo kintu bakirokotse bate? Bakirokotse bate? Haruhuka ndetse ubuse turamenya Imana yarokoye bande? Turamenya se aba yarokoye yarashingiye kuki? Yego. Yarokoye se mama utagize icyo avuga? Yarokoye se? Ntago tubizi.
buri ikintu turi buhakure hariya kugira mpatambuke mfate intambwe turahukije mu ruvango yasigaje abo kuzabara inkuru nabo kuzageza Kanani yego z'amagambo abiri yasigaje abo kuzabara iyo nkuru nabo kujyana I Kanani yego niyo magambo dusanga mu gutegeko kwa 2:14 simpasoma ngo Imana isivuga ngo guheru ntago mukigiye Kanani ahubwo Kanani hazajya bazavukira mu nzira kuko mwe mu mbere ubwo kubutagonda ijosi bivuga ngo nta gitorero rijya ripfa yego ntago rijya rishiraho cukura ko kubonwe barapfa hari n'abatakara mu nzira ariko ntabwo Imana igimara itorero dutambuke tugere imbere hari indi krize ikindi kibazo kizi kubaho cyo mukubara cyo gihe Mose yari hagurukiwe n'imiryango igera kuri itatu yego wa Kora wa Datani n'uwa Biramu none icyo kintu gitera vurugufurugu mu itorero ureke dukoreshe ijambo itorero kugira ngo abankurikiye bumve neza ko itorero itagira ipfa yego habaho vurugufurugu mu nzu mu ihema ry'Imana kubera imiryango ngahe itatu gusa kandi bose bari babayobowe na Kura hanyuma uzi ko habaye akavuyo kugeza ubwo Imana igakemura kujya gute kurimbura ya miryango yahagurukiye Mose ubutaka burasama burabamira buwamirana n'ibyabo n'abagore babo ariko mu by'ukuri Zaburi 35 igaragaza ko muri bene Kura hari abarokotse Zaburi zose mubona zitwa iza bene Kura nicyo zisobanura burya zisobanura ko hari abarokotse muri cya gihe ubwo ndagenda nsoba ngaragaza ko nubwo haba krize imeze gute mu itorero ariko Imana igenda irokora amen igenda isigaza kugira ngo itorero ridapfa rirapfusha gusa ariko ntabwo ryo ripfa ese ubu mvize numva navuga ngo umuryango w'ubundi ubundi umuryango wo ntupfusha ariko se umuryango wapfushije baravuga ngo umuryango wapfuye ntukuriro n'itorero nk'uko nguko umuryango urapfusha ndetse akawupfusha yewe we by'intangarugero uburiza arapfuye ubuheta neza babyara bahamba wagira ngo se bavuga ko umuryango wapfuye reka da nyirurugo niba kiriho arakomeza abeho yego abyumva kandi hajya imaze iza kuri gitangaza agira atya yibarukya kana kazabe akuri bwo gucikura umuryango reka ngire kuri Yesu none wenda numve ibindi mushaka kumbaza kuri byo kuri kino gihe cya Yesu Yesu amaze gucungura itorero aje nk'umuhuza w'isezerano rya kera n'irishya kuko niko Yesu yitwa umuhuza w'isezerano rya kera n'irishya umuhuza w'abantu n'Imana ibyo biba mu Baheburayo cyane cyane mu gice cya 9 Yesu aje niwe wakomezanyije n'itorero yego impamvu yakomezanyije n'itorero nuko mbere yuko aza ryari rihari ariko yajyaga ryisurira Imana ishimwe yajyaga ryisurira ntibamumenye niwe gitare cyabahaye amazi kandi gikubiswe niwe marayika w'Uwiteka wabarwaniriraga intambara zitandukanye niwe nkingi y'igicu yabajyaga imbere ku manywa niwe ya yindi y'umuriro yabajyaga imbere n'injo inyuma n'ijoro Yesu yakoze byinshi mu itorero ryabanje atazwi nka Yesu Kristo nta n'umubona ngo amumenye nyuma rero arihishura yigaragaza nka Yesu kuva yaza rero n'ubu ntawava ngo itorero ngo ntiryabayeho nta bibazo reka da mbona byabayeho cyane turuka Yerusalemu urebye ukuntu umushumba waryo Petero yari afunzwe igice cya kane kibyo yakozwe intumwa umushumba afunzwe kandi akaba afunzwe azira ko yakijije umurwayi none Yohana sicyo baziraga kandi dosiye sicyo baziraga buriya abanyempano bose ntibagombye guceceka cyane mutari yakize umurwayi akaba gusa wenda ajya kurishwa n'umwuka
yego tavuga ati mushumba wamfunze ariko mushumba yarafunzwe itoro gihute rirakomera kugeza ubwo Imana igitangaza umushumba agira ati arafungurwa twibukiranye ko ibyo byarakomeje ukarengane kagirwa gahitana Stefano arapfa yego icyo cyagatatu n'icyakarindwi iyo mateka n'ese ngo nuko akarengane kabayeho Stefano agapfa wajya ngo itoro ryarapfuye oya cyarakomeje cyo rero mu gice cya 12 uzi ko hapfuye mwemeza ibidaya umwe wabyumvise undi arasigara Petero nawe yagiye gute Petero baramugambanira nawe Herode aramufata aramufunga ngo azamwice iminsi ya Pasika ishize iyo situation yabujije itorero gukomeza ntibishoboka ntabwo yari buze nukomeza ukagera imbere mu bice 12 na 5 urahasanga impaka zabaga hagati ya Paulo na Petero mbese impaka zabaga hagati ya Paulo na Petero z'abanyamahanga zo gukebwa no kudakebwa zabuje itorero gukomeza hashwe da yego Paulo ntiyahuzaga na Petero yego Petero yagendaga kunyigisho ideoloji urabyumva neza ya Mose mosaike Paulo kagira kuri deuru ruriande ya Yesu yuko n'abanyamahanga bagomba kwakira umwami Yesu nubwo bataba bakebwe izo kandi ntabwo zabaye ibambere z'intambara zabaye huzura kumeza n'asakuza kugeza ubwo zikemuwe na konsile inama y'aba eveke itora cyo ryabaye dekada abakizwa bakomeje gukizwa bivuga ngo muri situation zose Yesu arinda itorero amen bakunze byakamana TV mwabyumvishe ko itorero ry'Imana ntacyo riba noneho pastor uranyemerera twivugire ku itorero rya ADPR nyuma yuko udusobanuriye itorero umuntu akubajije gutunguye nkuko nguko mbigutunguje nta uhendura bintunguje utarubize rwose akubaza ngo nukubera iki mu madini n'amatorero ari hano mu Rwanda cyangwa ku isi wahisemo kuba mu itorero rya ADPR cyangwa rya Pentecote kwa musubiza ngo urakoze cyane koze cyane ubwo ari icyo mbajije ubwo ari icyo mbajije ntacyo gitwaye buriya Yesu uhamagara ari wowe umbajije uyumve nabo duteze amatwi badukurikiye ku Iyobokamana TV batwumve cyane ari Yesu Yesu duhamagara niwumenya washyize uwahamagaye yego mu byukuri yego nibyo rwose ndabisobanura yego buriya dufite abantu baza mu itorero nkuko navuze kare nsobanura itorero icyo aricyo hari abantu baza mu itorero bafite ikindi kibazanye yego bafite n'ikindi bakurikije atari nyiri itorero ubazanye ngo abashyiraho ye barahari kandi vuma abantu banyumve neza byo birashoboka icyane birashoboka rwose yes urabizi ku Rwanda rwitwa Rwanda rwa Gihanga sibyo uru Rwanda habwo harashira imyaka myinshi yaba nk'igihumbi na 800 wabyumvise rubaye evangelize sibyo impamvu y'igihumbi na 800 nuko abize amateka bazi umwaka aba misioneri ba mbere baseseke muri kino gihugu sibyo bavuga ijambo ry'Imana ariko mbere yuko ivuga ubutumwa rikigeramo uru Rwanda rwaraho rufite ukuntu rwisengera icyo twakwita ibigirwamana ubundi buriya mu buryo bw'imyigishirize tubyiga twize ko ariko ngiye kuvuga ijambo rikomeye twize ko ibintu byose abantu bakoraga byitwa gusenga nubwo baba badasenga Imana yo mu ijuru Imana yo ngo yababonaga nk'abahuzagurika ariko bayishaka kabisa urakumvise donc nubwo abantu babikora nabi bakabikora mu buryo bubi ariko ngo Imana yo ibireba umuntu uhuzagurika mu buswa bwe mu bwenge bwe buke ariko agira ati ayishaka
icyo gihe cyose kimeze gutyo nicyo mu Heburayo kitwa igihe cy'ubujiji yego icyo gihe cyuje ngimana yarakirengagije ishyiraho umunsi wa none icyo gihe cyose abavuga butumwa batangiye kuza basesekaye mu gihugu bavuza ubutumwa twabyumvise yego twavuga ngo Yesu yari watumye abakozi yari watumye abakozi abantu bose katubagemure nkingemwe urabizi kwingemwe ingemwe ntuzizi se ingemwe nta rugemwe rwereraho rwagemetswe ndakunda kuba twabitekereza ko nokwikiriza oya nibyo nta rugemwe rwereraho rwagemwe uko barazigemura zigemura yego nibyo uzarebeje rumware bakita pepiniere umutabo cyangwa ubuhumbikiro yego bwa bubwa amashu bwa bubwa intoryi bwa bubwa intusi bwa bubwa imbuto ziribwa cyangwa amashyamba ibiti by'ishyamba nibi birabo byose bingi bibyinda iyi ngemwe ziri ahantu mu buhumbikiro muri pepiniere yego zikamera zigemurwa zijyanwa ahatandukanye yego impusi zahoze mu buhumbikiro mu gishanga cya Rugende cyangwa mu gishanga cya Ugaseke uganiza byumba sibyo ibiti by'ingemwe z'imbuto ziribwa byaraho bita kibondo ubwo ndavuga aho nsangwe nziwenda hari za pepiniyeri ziri ku rwego rw'igihugu ubundi wamenya zigemuwe aho zajyanwe byategwa naho igikorwa cy'umugari cyari cyabiri cyo gutera ishyamba hano yes d'ailleurs ubu ntabwo wabihuza ngo bimenyane ko bikiri muri pepiniyeri byari kumwe ubyo bivuze ko ivuga butumwa ryakozwe uwo munsi Yesu agemura ingemwe aho zari ziri are muri ADEPR abandi mubangirikani abandi katolike abandi adventiste abandi yego twumvikana aho hantu yego aho hantu hose Yesu ajyanye urugemwe rwe ingemeze yifitiye ububasha bwo kuhakurikirana urugemwe rwe urabyumva neza yego ubwo ububasha nibwo asigira abashumba nkurikire rwose nkurikire neza ubwo ubashe bwo asigira abandi abashumba ngo bamukorere yego bamukorere hari urundi rugero nungutse waba wibuka ko gahunda yagira inka gahunda yagira inka imyaka imaze urayibuka reba gahunda yagira inka imyaka imaze iyo hizi egiserensi ari butange inka hari aho agiye gutanga inka yego izo nyana kuko zigurwa ari inyana izo nyana zigurwa ahantu nyine hari inka nyinshi haba hari amasoko nyine inka zikagurwa yego zamara kugurwa amafuso rero imodoka zikazipakira kuko ntabwo tukemere kurongora mu nzira inka zikazipakira zizijyana ahantu kuzitanga ukwiriye nk'izamirirwa kose aho izabigiye aho izatangwa uko izamirwa kose yego gahunda yagira inka bizayigarukaho kubera ko inka izayo yego yamirirwa nabi kubera uwo yahawe urabyumva ariko gahunda yagira inka yo iza ahantu yashyize inka yego siko bimeze niko bimeze nubwo bitayorohera gukurikirana inka zose yashyize ahantu niba uri gapfa kubishinga veterineri usigaye akorera ku murenge w'ububara bamanuye nabo bashyira hafi ngo begere abaturage ariko mu by'ukuri burya ari hariya ngo afashe aborozi baho njyewe ngera muri iri torero rya Pentecote ADEPR hari mu kwezi kwa munani muri 2019 kuva iryo torero narigeramo ni ukuvuga ngo niho Yesu yarampamagaye anzana yego nawe yaraguteye niho yaranteye twumvikane ko nubwo nari mfite ahantu nateraniraga nasengeraga yego ubwo aho narindi ni ukuvuga ko nari impari nk'urugemwe rwahamereye yego sibyo rwahavukiye
ariko nge mura akira handi nsobanure ko abantu bose bari mu katolika ho narindi kuko nge niho nahoze yego hara bari yo yarabateyo hara bari yari ngemwe azakomeza kugemura abujyana nahandi urabizi ko hari abantu bari muri adventiste bari matara bateye abasho kujya gute anytime ashobora kubarandura kujya kubatera ahantu runaka ngo bagiye umumaro habashyize kabisa kuko nakubwiye nta rugemwe rwerera aho rwagemetswe bisaba ngo rwimurwe Yesu rwo yashaka kuvana muri adventiste Yesu yashaka kuvana ahantu runaka ubu se nta bantu Yesu ajya avana muri ADPR bagiye kwerera ahandi yego birako ariko sibyo ko ari hashize imyaka 3 dutangije amatorero hanze ariko na ADPR ntirenga ku mupaka akagitumba yego cyangwa atumba kirenga ukajya ruhariye nibyo rwunda bise ubu nibwo irimo kugaba amashami hirya no hino urabizi umenyeshe ko hari abantu bayivuyemo bayivamo batayanze bayivamo badatenzwe bayivamo bataguye mu byaha hubwo kugira ngo Imana igende ibatera handi hantu nibura naho bagireyo umumaro yego barahari icyo ntashaka ni umuntu wese ugiraho yijyana atagemuwe icya kabiri nashaka ni umuntu wese wirandura uko ashatse agira hajya teresa umujyanye byose mu nyungu zande za Yesu uretse kuri byose kuba ari mu nyungu zande za Yesu gusa nta kintu torero kandi imyaka ndimaze mu ndarikunda twabyumvise ndarikunda ikindi kubavuga ngo wenda ngo niryo ryaba rifite intambara ngo rero ibibazo ngo bomburi bomburi ngo biracitse yo man buriya ntaho bidacika yego ntaho bidacika ayayayayayaya ubwo umuntu wese amenya ibyiwe ariko ntaho bidacika hari ushobora kurivamo agira ngo agira ahandi hantu ajya ngo wenda yatuze Yesu we yagerayo agasanga ibyabo byo bicikira ahantu mu nama aho murwaniye mukamusohoka kumwavirirana gusaba kwimira umuntu tw'umunyamakuru uko byerekana ko bifotora wi ndabyumva ibyo uvuze kabisa ubwinshi bw'umusatsi nibwo buhisha inda uwo mugari kandi uwo mpimbi hano nta gasobanura nta gusanzwe ariko ubwinshi bw'umusatsi bwo buhisha inda kandi ikindi nta musatsi muke uba mwinda ese umuntu aba afite igipara akantu k'akamegemege akaba umwenda ugira ngo huye nta byagura ngo zibemo ubwinshi bw'umusatsi buhisha inda kandi ubwinshi bw'umusatsi bushobora gutuma inda zibamo yego uko uba mwinshi birasaba isuku isuku niba kunaniye agira ute umumareho niba ushaka kwirinda inda iki kintu mvuze ngisobanuye byafata ikindi gihe wibwira ko kujera abakristo 30 umwaka nakirijwemo 79 ku mudugudu w'iwacu aho mvuka ikibara twari abakristo 7 ari umwe mu gize umudugudu twari twize umudugudu yesu babyumvise neza ubwo urumva naje harabo nsanga babyumvise nk'abatandatu cyangwa batanu nza hari uwo nsanga hari wankurikiye tuba 7 kandi twamaze igihe turi abo ngabo tukava ikibara tukajya kwegera ifunguro ryera aho bita ku mukuyu mbere y'uko umukuyu ubaho twaryegerera Gasave ariyo ryari Eglise Mère itorero umubyeyi Gasave hano ku gisozi ahangaha mu cyahoze ari komini Rubungo kera none se uribwira ko abo bantu 7 ikintu nabakundiraga wenda njye nsobanurira abantu b'abana bavuga ngo itoro ngo ryari irya mbere ngo naho ubu ntaryo usibye na gestion kujera abantu bake wabyumvise ahubwo na n'imibanire yabo bwayiroroha yego yari bake yari bake cyane birumvikana ijambo ryemerewe abantu bake gukundana urukundo rushya mu bikorwa byaborohera n'ese abantu 7 bazengurukanye ubwo basurana biroroshye bakwiriza umunsi
Uhapi. Muna nuku wa marisa isa. Sisa. Na wano uchika. Ingero zose nanga jewe. Mwitanchira mwibirisho. Yeah. Kujia mwungu su nyumvisa yumviko libira tingira. Ibya kuzungu ni chichaka tanda tu. Chitukwereka kubu gambere hii mikuwa diya kundi wa shashi. Hari hawa ikia ikibazo. Hari hawa ikibazo chuko. Abizera bari bamaze kwiyongera batangira gucurangwa amafunguro amagerero unyumva ngaha ntabwo ibyo byabaye bikeye ahubwo bari bicuranwa bibira nange twe kujya bari bikeya ahubwo ngo bagize gute bari bicuranwa bamwe batangira gucikanwa uko gucikanwa gutewe nuko abantu babaye benshi rero ni ibisanzwe byo ni ibisanzwe hariho intambara tuzana duhura nazo conflict tuzana duhura nazo kubera ko situation twinjiye midusanze turukire mwise nta kindi ryo twakora bene data yego migeze nsobanurira abantu abigeze gusohoka kubera udukombe urazi ko situation yigeze kubaho mu itorero abantu bagasohoka mu itorero ngo kubera ko igaburo ryashyizwe ku dukombe y'ubwanjye narabibwiriye kuko ubitekereza mpa icyo kwigisha ajya kimpa ajya kimpa ndabimushimiye ndababwira nti muribwira ko niba Yesu yarasangije abantu ku gikombe 12 sibyo mu minsi mike bakaba 70 icyo gikombe ko kukibazungurutsa amati turakigushimiye data iki gikombe nkongoro y'amaraso yanjye mwakiri mungweho mwese yabanje umutsima uyu mutsima mureba n'umubiri wanjye batangiwe mwakiri muryeho mwese wibwira ko gufata igikombe ukagisangiza abantu 300 kimwe ubwo muzarya igaburo iminsi ingahe muramara icyumweru muri igaburo gusano nta kazi kazaho ku wa mbere igikombe kimwe kikuvaho kigera kuri uriya nywaho mwese musomaho ntabwo bishoboka noneho nsobanura abantu ko gusangira ubwabyo byo gusangira gusangira share gusangira ntibivuze gusangirira ku iplato nk'uko tuba dusangira inkono murabyumvise murabyumvise gusangira inkono ni gusangira inkono si cyo gusangira pla yego ndabyumva pla ni yanjye jyewe ni yeruriye yego ariko inkono naruyemo kuva ari imwe ngo twasangiye ni no gusangira nibyo iki inozi iki ikibindi ikibindi intango ayita intango yego gusangira ku ntango ntibivuze ngo umweshe umuheha wawe uveho nange mwe no nidushyira imiheha yacu twese tukanywa turadusangira intango nitudahana uruhu turadusangira intango ubwo iyo bivuze iyo gu y'ubwo bushera iyo gu y'icyo kigage iyo gu y'ayo marwa ni imwe kuri twese yego si ikibazo cy'umuntu yamwesheje igihe kimwe hariho intara imwe nasuye kera zikiri prefecture noneho natangaye nsanga uwo mugabo ugira ubuntu washatse kuzimanira abantu ari abatumirwa n'abavumbyi yababwira ati mva hano hari ikigage kabisa amazimana arahari amafunguro arahari ibyo kunywa birahari probleme ibintu byo kubahesha byambanye bike ibicuma n'utujerekani byose byanze uzi icyo abantu bakoze wazi yuko umuntu yihinaga mu rugo akazana igikombe cyashizemo kigozi cyangwa yatoraguye ahantu akagenda akadaha mu ntango kuko ntabwo bari basangiye bari basangiye muri make rero buriya itorero ryacu rya DPR nageze mu ndi umusore nkaba ndisaziyemo nuko narije muri Yesu warinzanyemo nuko warijemo buriya akunga soze ndo ugira ibintu mbaza ndamutsenje nkurikiyemo data ariko simvuge gutyo ngo ugire ngo niwe mvuze kuko so wenda arisaziyemo harushaho kurizamo akurikiye umva nkurashe harushaho kurizamo akurikiyemo se koko harushaho kurizamo aje kurishakamo umugeni umukobwa hashobora kurizamo ise ari umushumba yamwemereyemo umurimo hashobora kurizamo kuko muramuwe washatse mushiki we ariho ayobora ngo mujye muri iyo korari murindi jambo iyo umuntu aje mu itorero afite ibindi bimuzanyemo
uwo muntu end time abibuze avamo niko bimeze. Pastor noneho iki cyangwa urabwira abantu iki bagutega iminsi yo kuva mu itorero rya ADPR? Nabibonye muri comment ntabwo ari byo mba nibwiriye. Hari ibigano by'iminsi byatambutse abantu bishyira komantiri Pastor Michel narivemo nave muri ADPR n'ubundi azagenda n'abandi bigisha bari bakomeye muri ryo bajye bashinga yabo madini bajye mu yandi batore n'abakeneye warivuye imiryo torero ko ritagushaka ibintu byinshi cyane bagutega iminsi yo kurivamo. Hari ubutumwa ushobora kubampera abo bantu? Ubutumwa mbaha rero reka mbahe ijambo ndihereho gusa ndi basigiye ryabasaga mu kera gati ntarwo abantu ryumva iyo ukoze icyo abandi bose bakurukura nabi. Yego, buri gihe cyose ukoze icyo abandi bose bakoze uzi icyo uko bakwita bavuga ko tujye ufata initiative. Donc initiative itari yawe initie ibintu byose udakoze ari wowe ubwawe. Yego, nta defense yabyo wagira tuwa bi defend wibajijwe. Yego nibyo abyumvise nibyigama niyo mpamvu buriya memoire igitabo umuntu ubwe niwe ugomba gukonsova sije siko muyita. Yego, niyo mugiye kwandika igitabo cyanjye nkagiha sije nkayereka directeur wa memoire byarangira akansaba byarangira directeur wa memoire nkazamushyira ama point ama titre wabyumvise narangiza buri titre nkajya kuri te kwikorera icyo ubushakashatsi kugeza ndefanze igitabo cyanjye. Yego, mu byukuri tuvuze kuri uri muri defense sinzi ko byakorehera umuntu kudefend igitabo atakoze biragoye nibi nabahawe niyo mpamvu nta ntugwi ndabaho ntabwo bishoboka cyahera niyo mpamvu buriya ntabwo nshobora gukora uko abandi bakoze. Yes, njye nkuru ku Imana ntigeze gukora uyu munsi wa none rero cyari mu itorero ya ADPR. Sinteganya kurivamo, sinteganya gushinga iryanjye, ndahari ngarahari ndahari. Reka mvuge ku kintu nigeze kuvuga igihe kimwe kandi ako kantu kari kafashije abantu ko rwa rugemwe umuhinzi yagemuye hehe muri pepiniyeri aruteye hariya izuba ry'agasusuruko rya saa tatu saa yine rirukubise rukaraba rucya rwaraba akarwimura. Yego, yego, aho hantu rwimuriye rurahahurira n'irya saa sita kuko burya ntabwo izuba rivira ahantu hamwe umunsi wose ririmuka. Nanone arugirire impuhwe cyangwa nago rutake cyane ngo izuba riranyishe izuba riranyishe nkura ahantu kabisa gerageza nkura ahantu arwimure aho rujyanye rurahahurira n'irya saa cyenda saa munani ry'ikirengarenga wabyumvise risk uru rugemwe rufite muzi cyari yariyo manque de racine ntiruzagira imizi niba utagira imizi ntabwo ruzavoma ibirutunga kuko buri iyi mizi ni parti imwe iri très importante ku giti ku giterwa cyose kuri plante yose imizi iri very very important. Imizi nigeze ndigisha imizi nsobanura imizi hariyo hejuru ishinzwe gufata ifumbire hari ikurikira hijya kuvoma wabyumvise si ya kabiri hari ya gatatu ikirinda kugwa iyo kimu kizungura gikora hariya mu muyaga burya kijyanwa hano umuyaga kigafatwa n'imizi ya hariya. Yego, umuyaga wagaruka gutya kikeguka kigafatwa n'iyo hangaha hakaba n'undi muzi wa kane umwe ukomeye uwo muzi umanuka tudu uyu rero niwe ujya gushaka ibyo bita imyunyu ngugu byo kugitunga ni nawe utajya ucika mu buryo gatoya niwe wandi mujye mwumva yobo yavuze mbonaho cyatemwa kizongera gishyira ikintu cyumva amazi uwo muzi rero washotse hasi hariya niwe wumva amazi ugashibuka. Ntabwo rero imyaka amaze muri iri torero sibyo naragize muri umwana w'umusore 79 imyaka ibaye 40 n'ingahungu ubwo
nyina numwe sibyo yego kuriva mu bu naba ngiye gushaka ikimo yukuri bintacyo kimo ngiye gushaka iki sindari kirindamo munza ngiye gushaka amaturo ku bantu ra yewe cyakabiri sindari kiricyubahiro buri cyubahiro cyose umuntu yishakiye kibari buza plastic ntacyo kiba kimaze ikimana yampaye yampereye mu murimo kiranyuze yego n'ubundi sinsuzugurwa sinsuzugurwa wewe na satani barabigerageza ntabwo nsuzugurwa oya rwabe na gose pe yego usinde gye gushaka yiki cyo imana yo mwijuru bamera umugisha pastor tuwenda turimo tunagana ku musozo nizihe mpuguro mwahereza bamwe mu bantu abakristo cyangwa nabandi bari ku ruhande bavuga ati itorero ryarapfuye itorero ryari rya kera batukana ba ugasanga itorero ryagize bamwe bibigusha mu mitima bari abakristo buriya sabana mu mwuka ntibakeneye impuguro n'icyo mwatubwira ijambo rya Amerika mbavuze bikugwa yego bigwa kandi bamenye ko kugwa k'umukristo ntabwo ari kugwa akopi byo kugusha amavininda n'amazuru oya ngo muri umwuka uko urugendo rwacu ari rw'umwuka ni nako no kugwa kwacu kuba ari ukumwuka abantu bigushwa na situation itorero rinyuze buri barinyuzemo yego n'ikindi kandi nasobanura ariko kirahura n'ibyo navuze n'ubundi ntabwo situation ari itorero yirimo mbi situation birimo umuntu ku giti cye wowe Joel uhuye n'ikintu yego n'itorero si itorero riba rihuye n'ikibazo nacyo wowe Joel n'useba mwikubiye ku itorero ryo ryasebye wabyumvise yego niba hari umuntu wambuye wabyumvise uwo nyina arambuye kandi byamenyekanye ni ko yambuye ntibyamenyekanye maze byamenyekanye ariko ko ntarakarengana ko menyesha abantu ko ntibakange ko ibintu bimenyekana kandi biriho yego kuko ikiriho kiravugwa uri umugani usanzwe uriho ikiriho kiravugwa akariho karavugwa kandi akarenze umunwa karushyihamagara niba ibintu biriho bikaba byabaye abantu ntibamenye ko byabaye swate ku muntu ubye itsinda ry'abantu ariko si itorero yego no uyu munsi wa none niba runaka ahagaze mu kibazo wabyumvise abantu ntibareke kwibwira ko itorero riri mu kibazo yego itorero ryo riri toujours ari itorero kristo aracyarimo kurwaza inka imwe mu ishyo ry'inka ntibivuze ko inka zose zarwaye yego iyo nka imwe yari inka yanduye icyorezo byo twita amashuya cyangwa amakore indwara runaka ifata amatungo cyangwa uryamo icyo bakora iyo nka barayifata bakayikorera akato donc urugo rwayo ikagira ikabayo icyo gihe ntiyongera kwahuka mu rwuri ikagaburirirwayo urabyumva kandi haba hari ibyiringiro ko iyo nka izakira ikagaruka hehe mu ishyo ariko inka nizima zose yego ikindi nasubiza wenda kereka ahubwo umushumba w'izo nka ari butazi uko bafasha iyo arwaye arebye nabi icyo gihe izaragiye zose ajya gute zaba atake ariko iyo amenye iyo arwaye akayikuramo icyo gihe inka zirakira n'ayindi kandi agakira kandi abikorana urukundo avuga ati iyi nka mbikuriye kugira ngo itanduza izindi hariya nahari akabyo akayikurikirana igakira ikagaruka yego situwasiyo rero y'umuntu umwe cyangwa situwasiyo y'abantu as group abantu ntibakayitanye n'iki na situwasiyo y'itorero yego buriya kandi wahaguruka akagenda akajya hahandi hose muri yandi ari visible navuze hose wahasanga ikibazo cyawe hose wahasanga ikibazo cyawe ubu sinakurirwa mvuga mu mazina y'itorero runaka ariko hose wahasanga ikibazo yego ahubwo ni uko nyine umuntu wese amenya ibiri iwabo
mwese abagiriye neza bakunze ibyo kamana TV mwabyumvishe pastor ndumvicha ikiganiro nakirekira hangaha abantu bikibinjibi babingwe babimbire birababera byiza birimo inama nyinshi n'impanuro bantu mugushwa n'itorero rya kuvuga ngitoro ry'Imana ryarapfuye bya gatujweri kuri karakano nyine ko abantu babumva banango nashinga itorero ngasohoka mu itorero nkavutangira ijyanye none bagomba kumenya yuko iyo ukoze ikintu utagire mu inama n'Imana niyo kibaye ikibazo ntujye kugira icyo uyibwira muri iri jambo abantu ntibakagenda Imana itabohereje kandi ngo bigare icyo bayitakira ngo bagize ibibazo yego ibintu Imana yumva idefend ikabihagarara ikabirwanaho ni ibintu wakoze ari ubikubwiye yes ariko ibyo wijyanyemo ubwo nyine ugende wajye wifashe Nuna huru hindi bindi bindi Uzawa jiwa ifashe wimenye Niko wimezi Uungu urero Habgu nafe ukuri chinu Unajishi imana inama Kandi imana inama injira Nihizo kwihanga nika tuza Nga hagaraniza mungami watu Nani shimu Chaneko Tuza nda tuja mnijuru Haliwe nambara Imana za ndivuka ikiriho ibibazo Sikumuli biyari mjese Niko yari imji Nihazaburi nambara Nabga mahora zahora Keretse yesa tsembyeho Urupfu nibya Urumva donc turi mwisi dufashije mu ntambara Kandi mwirangira indi iza Ikigeragezo ngo kizi kindi gihingo Ikindi gihingo Yego Ahubwo icyo nabwira abaduteze amatwi no kujya bamenya ibintu bitatu intambara isiga Abari yudusereza ho murabinyemereye cyane rwose Intambara yose irangira hari inkuru yabo ihitanye Yego nibyo Sinzi ko yarangira ntabihatanye Ari intambara Si abari iki Icyo ni kimwe kuko ndabijujagura ndabivuna kuri gatoya Icya kabiri irangira hari abigize utumuga Urumva ntibapfuye ariko baramugaye n'ubu turakica turacyafite abantu bamugajwe n'intambara n'ubizi ndabizi ariko akantu kagatatinye gufa kuri kiza irangira hari abantu bayibara bayihagazemo kuva itangira isize ari bazima bazaba ariyo nkuru muri make ntibahitanwe nayo ikindi ntibamugajwe nayo uraba mubahe wowe mwene data uraba mubahe uri mubahe urifuza kuba mubahe urifuza kuba mubahe nshuti wanjye warunkurikiye bamubaza sigara bayibara haleluya utamugajwe nayo kandi udahitanwe nayo abahitanwe nayo urumva nta nicyo bavuga basigara bavuga ahubwo abamugajwe nayo bayirwa bati nturaze ukuntu yangize ariko abazima bayivuga avuga ati yaje ndeba yaje ngana ntya ndi umugabo urumva irazahitana kwa runaka runaka imusiga ikuye mu ijisho ariko ngende bona ndaho haleluya ndabifuza ariko intambara zose munyuramo si nibi ngi bibindi oya intambara zose munyuramo umuntu ku giti cye mu ruhande rwe zigeze zisigagiza ate ari uwazibara ari muzima yego mane bamera umugisha mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen amen Usibye gutanga nimero ya telefone ku buryo uwashaka kubavugisha abagisha inama ku mpamvu zitandukanye byinshi bituma abantu bakenera umukozi w'Imana mwaduha nimero ya telefone mwatanga nimero ya telefone kugira ngo abantu babe babasha kubabona yego telefone yange ni 0788 0035 subiremo rimwe 0788 0035 Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.